Nyagasani Yezu nabane namwe. Inkuru nziza ya Yezu Kristu nk'uko yanditswe na Yohani. Muri icyo gihe Yezu arangurura ijwi ati: unyemera sinjye aba yemeye, ahubwo aba yemeye uwantumye. Kandi rero umbona aba abonye uwantumye. Naje munsi y'urumuri kugira ngo unyemera wese adahera mu mwijima. Nihagira uwumva amagambo yanjye ntayakurikize, sinjye umucira urubanza, kuko ntazanywe no gucira isi urubanza, ahubwo naje gukiza isi. Ungaya kandi ntiyakira amagambo yanjye, afite umucamanza we. Ijambo navuze niryo rizamucira urubanza ku munsi w'imperuka, kuko ntavuze ku bwanjye, ahubwo Data wantumye niwe wantegetse ibyo mvuga n'ibyo nzavuga. Kandi nzi ko itegeko rye ari ubugingo bw'iteka. Njye rero ibyo mvuga mbivuga uko Data yabimbwiye. Iyo ni Ivanjiri ntagatifu.